Noneho nimba ari bunamfate. Awi, nciyemo. Se chéri, kampamagaye ni ubuhora? Chéri wanjye ampamagariye iki, mwuka byara? Oh no! Ariko nawe yamenya guhamagara. Amezi 9 arashize atampamagara, none reba, none harahamagara. Kanumva icyo agiye kumbwira. Allô chéri. Umva, ngufitiye amakuru meza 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 cyane. Ayahe se, mukunzi wanjye? Wari uzi ko kuva wa munsi nyine twabonana, uzi ko ntarabona ibimenyetso by'abakuru? Ibyo bimenyetso si wajya kubihoza papa wawe na mama wawe, ko wenda byazagufasha mu kizami ejo bundi uzakora cya tronc commun? Ariko chéri, ariko nawe ubwo ntabwo uramenya icyo nashatse kukubwira koko. Mbwira nyine, ni ibiki? Chéri, narindi kukubwira yuko waneye inda. Toka satani mu nsina za Yesu Bikira Mariya yahetse Muhammad ku rusengero rw'Imana ikibeho, ngo naguteye inda? Nyine. Eh? None se warabyibagiwe? None se mukunzi mwiza da, usiga icyashya ku biganza by'abera, iyo nda nayigutereye heda? Hari kuri Saint Valentin, utumiza konyage n'ibenzi, biza kurangira nanjye nitanze. None se chéri, duhuye ko hashize amezi 9, ubundi iyo nda nayiguteye igihe? Ubundi uri kuvuga yuko iyo nda imaze amezi angahe? Ariko chéri, waretse kungora ko. Mbwira vuba, ndi kwigira ku kazi, ntabyo guta umwanya kuri wowe. Chéri, nkubwije ukuri, hashize amezi 2 nyisamye. Ngo amezi 2? Amezi 2 se mu mezi 9 bihuriye? Inda z'iwacu ntabwo zigenda utyo. Hoya twase. Okay, mbabarira gatoya. Tukimenyana, ndi wari uziranye na Jimmy? Yego, ariko. Ndi wari uziranye na Rocky? None se sindi umufana we? Umufana we? Ni kuki se we yaba atari umufana w'iki n'iki, ukaba waramuhaye iki n'iki, hakavamo iki n'iki, waki waki, mugatangira mukavuga ngo wagwane, wasanga ari njyewe, ukaba ugiye kongerekaho iki n'iki, wagwane? Chéri, nyine narose tubikurikirana, mbyutse nkeka ko byahwaniyemo, sinongera kubona iby'abakuru. Eh, twarabamenyesha. Umva, kurugutura amatwi ngo ugire inama. Chéri, inama ki se uretse kumfasha? Oh no! Inama ki? Uzi inama naguha? Ni iyihe se, chéri? Umva, shakira ahandi.